Cy'igihugu cye herekejwe n'abagaragu be, bagende bamwereka imisozi. Igihe yagendaga iyo misozi, yatoraguye akana ku gihuru, bwira umugaragu ati: "Twara ako kana." Amuha n'inka igakamirwa. Tirigakira nzakugororera, kandi ntigapfa nzakunyaga. Umugaragu yatwaye ako kana, yaragahunguye aragasiga, yagahaye inshyushyu karayanga, yagahaye ikibuto karacyanga, yagahaye irunge karabyanga. Hajya umubyeyi aterura ako kana, arakaguyaguya, akabuyiriza ubuhuha, akana gasubiza karigira ati: "Mbwira nkuvugirize ubuhuha, eje mwana urashaka iki?" Umwana ati: "Ndashaka ituri." Bayoberwa ituri icyo ari cyo. Umusaza utumura agatabi yihinnye munsi, abwira abari aho: "Muceceke, ndababwira ituri icyo ari cyo. Nimugende muteke ibishyimbo, mushyireho ibijumba, soroma isogi muyigerekeho, kuremo intambe mushyire ako kana." Bakora intambe bayishyira ako kayikubise amaso, karabya indimi, gasumagira kayisanga ya ntambe, karayihirika, si ukuyirya, kayica mu mizi. Nambi kakihe amata kanze, gatangira kuyanywa. Bagati turi bagerekaho amata, wa mwana atangira gukira, bahita bamwita Rugombi turi. Amaze gusereka baramusabira, mu nyuma y'umwaka abyara umuhungu. Uwo muhungu bamwita Bisangwa. Uyu wabyirukanye na Rwabugiri mu ngabo z'umutwe w'Ingangurarugo n'abarumuna babishozamihigo. Bisangwa yabazwe mu wa mbere mu ngabo z'Ingangurarugo, yatabaye Indorwa n'Ubunyabungo. Rwogera yamaze gutanga, Rwabugiri yimye ingoma, akomeza kuba inshuti ya Bisangwa, aramutonesha. Rwabugira anyuraho abana bakina uruziga, arahagarara arabareba, bamubonye bariruka, arabahendahenda baragaruka. Two mumbonye mukiruka? Bati: "Batubwiye ko wica abantu." Umwami arababara cyane, tigewe nica abagome kandi arabatware babanzaniye. Atuma ku batware bose, mutware mukuru akaba Bisangwa. Bisangwa atinze, umwami afata ijambo ati: "Ndashaka ko tuganira. Dore inzoga y'inturire, dore n'intimbure, muyisomeho. Ariko usoma kuri iriya nzoga nutarahemukiye mugenzi we." Barebanira rimwe bose. Muri ako kanya Bisangwa arinjira, asanga bacecetse. Two watanze inzoga ntibayinywe? Umwami amutekereza uko byagenze, maze Bisangwa arahaguruka ati: "Ni inyamibwa inyurana n'impunzi, ni impanzi itagira ubwoba, simbangikana n'ubwoko bw'abatinya inzoga, ndayinywa mbadagwa rwanga kurwanira." Maze Bisangwa arayisoma, bakomera rimwe amashyi bose. Aya mateka yo kwa Bisangwa na Rwogera. Rwabaye.